Ndabasuhuje mwese kuri uyu munsi twashoje icyumweru cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 ariko twibuka ko ibikorwa byo kwibuka byo bizamara iminsi 100 mu gihugu hose. Aka rero ni akanya keza ko kugaruka mu makuru ya siporo hano kuri Sportline TV. Mbahaye ikaze mwese aho muri hose hirya no hino mu gihugu, haba mu gihugu cy'u Rwanda, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse n'abari mu bihugu byo hanze. Mwese mudukurikira mbahaye ikaze muri aka kanya. Mu ikipe ya Rayon Sport rero harimo amakuru menshi tuzajya tugenda tugarukaho umunsi ku munsi. Uyu munsi tugiye kugaruka ku mikino ikipe ya Rayon Sport ifite muri uku kwezi kwa kane ndetse n'abakinnyi babiri bakomeye cyane bamaze gusinya mu ikipe ya Rayon Sport mu ibanga rikomeye. Ndashimira abantu mwese mwakanze subscribe, abajya muduha ibitekerezo muri comment, abakanze like, abadusharinga mu magroupe yose mugiye muri muherereyemo, mwese ndabashimiye cyane. Ndetse n'utarakanda subscribe naka kanya ni kwa kanya keza ko kubikora ugakandaho, ntago ari ibintu bigoye, no gukanda kw'iryo jambo ryanditseho subscribe ugakanda no kuri karakantu k'inzogera kugira ngo ibiganiro dushyizeho ujye uhita ubibona bikoroheye kandi ako kanya. Ndagusabye rero niba ujye twumva ukumva ibiganiro byacu utarakanda kuri subscribe, ndakwinginze ngo uyikandeho kugira ngo tuzamure iyi channel yanyu. Ni channel y'abanyarwanda, nababwiye ko atari channel yanjye kuko nayikoze ku bwanyu, amakuru nkorane ku bwanyu, ndi hano ku bwanyu. Nagira ngo rero namwe munshyigikire, munyereke ko turi kumwe, mukanda subscribe natwe turebe yuko iyi channel yazamuka ikagera ku rundi rwego. Muri Rayon Sport rero amakuru ahariyo ni amakuru menshi atandukanye. Guhera ku wa mbere ejo bundi ku itariki 15 z'ukwa kane, ikipe ya Rayon Sport irasubukura imyitozo yitegura imikino ikomeye cyane ifitanye n'ikipe ya Bugesera. Ni muri kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro. Ikimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro nibwo kizaba gitangiye kuko ku itariki 17 nibwo umukino wa mbere bazawukina. Mu kwitegura iyo mikino ibiri ikomeye cyane rero y'ikipe ya Bugesera muri kimwe cya kabiri kugira ngo havemo izagera kuri finali, ikipe ya Rayon Sport iratangira kuyitegura ejo bundi tariki 15 ni kuri uyu wa mbere, ndetse irabiri no kwitegura iyindi mikino ibiri ya shampiyona nayo ifite muri aya matariki y'ukwezi kwa kane asigaye ngo kurangire. Ku itariki 17 z'uku kwa kane nibwo ikipe ya Rayon Sport ifitanye umukino ubanza wa kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro n'ikipe ya Bugesera uzabera kuri Kigali Pele Stadium ku isaha y'isa 9. Ku isaha y'isa 9 kuri Kigali Pele nibwo ikipe ya Bugesera izakina umukino ubanza n'ikipe ya Rayon Sport, bakagirana n'undi mukino wo kwishyura wo uzaba ku itariki 23 z'ukwa kane i Bugesera saa 9. Ubwo niyo mikino ibiri y'igikombe cy'amahoro izahesha itike imwe muri aya makipe kugera kuri finali. Izagera kuri finali izahura n'izava hagati ya Gasogi United ndetse na Police FC. Muri iyi mikino rero ikipe ya Rayon Sport niyo ifitemo imbaraga, niyo igiye gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo irebe yuko yagitwara. Iyi mikino ibiri ni ikipe ya Rayon Sport ishyizeho umutima n'imbaraga zose kuko niyo mikino ifite ikivuze kuri bo. Gutwara igikombe cy'amahoro barabizi neza ko ari cyo kizabahesha gusohokera igihugu mu gihe shampiyona yo yamaze kubaca mu myanya y'intoki. Umutoza Julien Mete ndetse n'abakinnyi bose basoje amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport nabo barabizi neza yuko iyi mikino ibiri y'igikombe cy'amahoro ari izabahesha amasezerano cyangwa se bamwe bakagenda batongereye amasezerano. Julien Mete nawe ari gushyiramo imbaraga cyane kugira ngo arebe yuko yakongererwa amasezerano, aramutse agitwaye arongererwa amasezerano asohokane n'ikipe ya Rayon Sport mu mikino nyafurika. Kandi muri uko gusohoka n'ubundi bazaba bamushakiye umutoza wungirije, bazamuha uburenganzira yishakira umutoza wungirije, staff technique ibe yuzuye, ndetse Skol mu biganiro byashize nababwiye yuko yabwiye Rayon Sport ko igomba gushaka directeur technique nawe azaba yaje muri sezitaha kugira ngo barebe yuko bakomeza kubaka ikipe ya Rayon Sport ikomeye. Ikipe ya Rayon Sport kandi muri shampiyona ifitemo indi mikino ibiri muri uku kwa kane, harimo umukino bafitanye na Bugesera n'ubundi muri shampiyona. Ubwo bafitanye imikino ibiri ya Peace Cup n'umukino
wo muri shampiyona bawufitanye ku itariki 21 z'ukwezi kwa kane. Ahubwo ikintu nibaza bazakina tariki 17 muri Peace Cup umukino ubanza, bakine 21 ku itariki 21 umukino wa shampiyona, noneho bagaruke muri Peace Cup kuri 23 z'ukwa kane. N'ubundi aha hashobora kuzabamo impinduka, ariko kuri kalendriye niko bipanze. Umukino wa Bugesera bawufitanye muri shampiyona kuri 21 z'ukwa kane, ndetse n'undi bafitanye na Muhazi United kuri 27. Ariko muri iyi mikino ibiri ufite ikivuze cyane tugiye no kugarukaho ni umukino bafitanye n'ikipe ya Bugesera. Ikipe ya Bugesera iri muri zone de relegation, cyangwa se muri ya makipe arwanira ahatanira kutamanuka mu cyiciro cya kabiri, kandi bafitanye imikino ibiri ya Peace Cup. None ubwo urumva niba bafitanye imikino ibiri ya Peace Cup bakagirana n'uwa shampiyona, kandi Bugesera iri mu makipe arwana no kutamanuka, bishoboka yuko iyi mikino ya Peace Cup yazorohera ikipe ya Rayon Sport, kuko nabo baba bavuga bati bashobora kuzatwohereza muri shampiyona. Iyi mikino bafitanye uyu mukino bafitanye n'ikipe ya Bugesera rero niwo ushobora kuzadesida no ku gikombe cy'amahoro. Bashobora kuzaganira bakavuga bati reka duharirane, Bugesera igaharira imikino ya Peace Cup ikipe ya Rayon Sport, ikipe ya Rayon Sport nayo ikazaharira amanota yo muri shampiyona ikipe ya Bugesera, kuko n'ubundi Bugesera gutwara igikombe yarangiza ikajya mu cyiciro cya kabiri nta kintu byaba bimariye. Ndetse n'abanyabugesera ubwabo nabo ntago bashimishwa no kumva ikipe yagiye mu cyiciro cya kabiri ariko ngo yatwaye igikombe. Bo barashaka kugumisha ikipe mu cyiciro cya mbere. Ndetse ejo bundi umutoza Haringingo Francis ku mukino uheruka atanga interview yaravuze ati abanyabugesera mwebwe nimutuze ntabwo ikipe yanyu izamanuka. Asa naho hari ikintu yizeye muri we, kuko yaravuze ati nimwizere yuko ikipe itazamanuka, izaguma mu cyiciro cya mbere. Ubwo rero bashobora kuzaharira Rayon Sport imikino ya Peace Cup, hanyuma Rayon Sport nayo ikayiharira amanota yo muri shampiyona, kuko ikipe ya Bugesera amanota agize icyo avuze nayo muri shampiyona, nawe ibya Peace Cup byo nta kintu biyitwaye. Twinjire muri transfer rero sasa. Ndabiza aka gace niko abantu mwese mukunda muri benshi, transfer murazikunda, kandi nanjye iyo ngiye kuzivuga mba numva ndyohewe cyane. Iyo ngiye kuvuga transfer zo mu ikipe ya Murera ukuntu ziba zimeze, nanjye mba numva ndyohewe. Murera ni ikipe y'Abanyarwanda, Murera irakunzwe haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga hose irakunzwe. Mbibutse niba uri mushya kuri uyu muyoboro wacu wa Sportline TV, nakugira ngo nkwibutse gukanda subscribe, ugakanda no kuri kara kantu k'inzogera, kugira ngo inkuru yose dushyizeho ujye uhita uyimenya byoroshye kandi ako kanya. Ikipe ya Rayon Sport rero iri mu makipe ari gushaka abakinnyi benshi kandi bakomeye kugira ngo yubake ikipe ikomeye ya sezitaha 2024 2025. Mu bakinnyi rero iri gushakisha hano kuri Sportline TV twagiye tubagarukaho, nta kintu mujya mucikwa. Umuntu wese udukurikira nta kintu ajya acikwa, amakuru yose ayabonera igihe. Twagiye tubagarukaho rero, ndetse n'abandi tuzagenda tubagarukaho uko ibiganiro bizagenda biba mpaka sezo itangiye, abakinnyi bose bamaze kuboneka. Mu bo twagiye tugarukaho rero, twagiye tubabwira mu biganiro byacu byahise, harimo babiri bamaze gutereka umukono ku masezerano, ariko mwibanga rikomeye cyane ku buryo abantu babizi ni abantu bake cyane. Ariko nkatwe kuko mu kwibyiza tuba twacengeye tukinjira mu ikipe mo imbere, tukabazanira amakuru y'indani kugira ngo mukomeze kuryoherwa. Abakunzi bacu ntago twabicisha irungu cyangwa se amatsiko. Abo bakinnyi rero babiri bamaze gusinya mu ikipe ya Rayon Sport ku buryo bw'ibanga, ni umuwinga ukomeye cyane, muramuzi, yitwa Kirongozi Bazomwa Richard. Uyu nguyu muramuzi, ni umuwinga hatari, n'ubundi yaje agiye kuza muri Rayon ariko baza kumudeviya bamujyana muri Kiyovu Sport. Ndetse n'ukina hagati mu kibuga, umumediateri w'ishanyarazi mubi cyane bita Niyonzima Olivier Sefu, nawe akaba agiye kujya yambara ubururu n'umweru muri sezo itaha. Uwo bita Kamba na Roho, ni umumediateri mwiza cyane uri mu beza hano mu gihugu
cy'u Rwanda. Aba bose bakiniraga ikipe ya Kiyovu Sport ndetse bagakina no mu makipe yabo y'ibihugu, yaba Olivier Sefu mu Mavubi barakina, yaba Bazomba mu ikipe y'Inkamba ku Rugamba y'u Burundi nayo arakina. Amaprofile yabo yo ntago ndi buyagarukeho kuko nagiye nyagarukaho mu biganiro byarangiye, kuko murabizi neza ko hano kuri Sportline TV niyo channel rukumbi iguha transfer y'umukinnyi, ikaguha na detaye zose zijyanye nawe, ese yakinnye he, yakuriye he, yahereye ryarakina, afite imyaka ingahe, aho yanyuze yakina gate, gutyo kurinda ugera kuri finali. Ibyo rero tujya tubigarukaho cyane hano niko kantu kacu mutuziho ko kugaha detaye zose z'umukinnyi ugiye gusinya mu ikipe yo mu Rwanda. Ndashimira rero cyane abantu mwese mudukurikira, mwakanze subscribe, mwakanze like, muduha ibitekerezo muri comment. Bamwe bati ni wowe wacu, bamwe batutugezaho amakuru meza, bati ujye dukorera n'amakuru yo muri aya makipe. Mbese ni comment nyinshi, nanjye iyo nzibonye ndanezerwa nkavuga nti ngomba gukora akazi kandi ngakoreye mwebwe. Ndabashimiye cyane rero, ariko nshishikariza na wa muntu ujya wumva ibiganiro byacu atarakanda kuri subscribe, nyamuneka dufashe ukandeho. Ntago ari ibintu birenze, ntago ari ibintu bitwara igihe, nta nubwo ari ibyo gutekerezaho umwanya munini. Nubwo ukanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, ubundi ugakanda no kuri kariya kantu k'inzogera, inkuru yose ukajya uyibona. Ndabakunda cyane, umunsi mwiza.